tubahaye ikaze kuri kigali rumeni tivi ivuga amakuru agezweho yabaye politiki ubukungu ndetse n'ubuzima amakuru akomeje kuvugwa ni amakuru ajyanye n'ibibazo birimo kubera muri eri aho akanya tuvugana abakuru b'ibihugu barimo paul kagame kiseke dm7 kire ndetse na dayishimiye bahuriye mu nama inayirobi iyo nama igakora ibibazo by'umutekano muri eri dese ese imyanzuro yavuye muri iyo nama yabaye igihe waba wamenye se amagambo akomeye ulagame avuganye na kisekedi biteye ubwoba ese cyo kgama iraburizwamo kisekedi se yemeye kumvikana na paul kagame umva amakuru arambuye perezida paul kagame yakiriwe na mugenzi we wa kenya uh uru kenyata mu nama yiga ku kibazo cy'umutekano kiri kubera muri ia demokrasi ya kongo iyo nama ikaba yabere nayirobi ibiro by'umukuru w'igihugu muri kenya byatangaje ko perezida w’uru Kenyatta watumije iyo nama mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere yakiriye Museveni wa Uganda paul kagame w'u rwanda yabanditse ngo w’u Burundi, saliva kiri mayaridite wa sudani yepfo na felix segeduardese umukuru w'igihugu umwe utitabiriye inama perezida wa tanzania samia suhur hassan wahagarariwe na ambasaderi w'igihugu ukeye muri kenya John Stephen Simba Chawene iyi nama ibaye mu gihe umwuka mubi hagati ya RDC n'u rwanda ukomeje gufata indi ntera bigeze n'aho abanyarwanda n'abavuga ikinyarwanda batangiye kugirirwa nabi muri RDC bashinjwa ko u rwanda rufatanyije n'abimvuva tukamubitero by'uyu mutwe kenyata yaraherutse gutangaza ko ingabo z'umutwe wa karere zigomba koherezwa mu burasoazuba bwa kongo zikarwanya imitwe bwoba ihabarizwa u rwanda rwemeye ko ruzatanga umusanzu warwo rukohereza ingabo muri RDC gusa yo yarabyanze ivuga ko idashaka ko mu ngabo zizajya mu butaka bwazo hazabarimi z'u rwanda u rwanda rushinjwa na RDC gutera inkungu mutwe wa 23 gusa rwo rwabyamaganiye kure kuva ku munsi wa mbere amashusho aragaragaza aba perezida barimo yuwereka Kaguta Museveni ubwo yandikaga mu gitabo cy'abashyitsi harimo kisekedi aho ahoberana na kinyata harimo ndayishimiyeho burundu nawe ari kumwe na mugenzi we kinyata bigaragara ko na na saliva kiri mayalidit wasudani yandikaga mu gitabo cy'abashyitsi urebye ibintu byagenze neza ese imyanzuro ubwo irabi yihe ese ubwo baremeza ko ingabo zose zijya muri congo n'iz'u rwanda reka tubihanga amaso ndagia ngo ntibut umuntu utarakora sabuscribe kugira ngo ore sabuscraibe agiye abasha kubona amakuru yacu mu ba mbere mwakoze imana ikomeze ibarinde